nongeye kubaha ikaze muri aya makuru. Reka duhere ku itangazo ryaturutse mu biro bya Minisitiri w'Intebe ashingiye ku biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo mu 2023 ryavuguruwe 2015, cyane cyane mu ngingo yaryo y'116. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yashyizeho umwe mu bagize guverinoma ariwe Dr. Emmanuel Ugira Shebuja nka Minisitiri w'Ubutabera, akaba ndetse n'intumwa nkuru ya Leta. Byakorewe i Kigali kwa 17/2021 mu izina rya Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Tukivuga n'ubundi kuri Minisitiri w'Ubutabera, akaba n'intumwa nkuru ya Leta, reka tumenye uwo ari we hamwe na Jean-Pierre Kagabo. Dr. Ugira Shebuja Emmanuel wagizwe Minisitiri w'Ubutabera na Perezida wa Repubulika Paul Kagame ni inzobere yaminuje ibijyanye n'amategeko kandi imirimo yakoze muri urwo rwego. Dr. Ugira Shebuja yavukiye i Nairobi muri Kenya mu 1976, akaba afite impamyabushobozi y'ikirenga mu mategeko yakuye muri kaminuza ya Edinburgh mu Bwongereza mu 2004. Hagati ya 2024 yaminuje ibijyanye n'amategeko mpuzamahanga y'ubukungu ndetse n'amategeko mpuzamahanga mu bidukikije muri iyo kaminuza. Mu mirimo yakoze harimo ko yabaye Perezida w'Urukiko rw'Umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba kuva muri 2014 kugeza muri 2020. Kuva muri 2013 kugeza mu Ukuboza 2020 yari yabaye umucamanza mu rugereko rw'ubujurire bw'urwo rukiko. Kuva muri 2009 kugeza muri 2014 Dr. Ugira Shebuja Emmanuel yabaye umuyobozi w'ishami ry'amategeko muri kaminuza y'u Rwanda. Kuva mu 2008 kugeza mu 2009 yabaye umujyanama mu mategeko mu kigo gishinzwe ibidukikije REMA, no kuva mu 2001 kugeza mu 2003 yabaye umujyanama mu mategeko wa komisiyo yari ishinzwe itegeko nshinga mu Rwanda. Dr. Ugira Shebuja Emmanuel kandi yabaye umunyamuryango w'imiryango mpuzamahanga ishinzwe ibijyanye n'amategeko ha mu Rwanda no mahanga, harimo no kuba umwe mu bagize inama y'ubuyobozi y'ishyirahamwe mpuzamahanga ry'amategeko. Jean-Pierre Kagabo, i Kigali. No Perezida wa Sena y'u Rwanda Dr. Augustin Yamuremye asanga ibihe bigoye by'icyorezo cya COVID-19 bidakwiye kuba urwitwazo rwo kutubahiriza amahame ya demokarasi, kuko u Rwanda rwagaragaje ku bishoboka ibyo bigarutseho kuri wa gatanu ubwo u Rwanda rwizihizaga umunsi mpuzamahanga wa demokarasi. Tubibaze Divin Uwayo yafatanyije na Jean-Pierre Celestin Gatarayiha. Kwizihiza umunsi mpuzamahanga wa demokarasi bibaye mu gihe urugamba rwo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 rurimbanyije haba mu Rwanda kimwe no ku isi yose muri rusange. Ni nayo mpamvu mu rwego rwo kuwizihiza, Inteko Ishinga Amategeko yateguye ibiganiro kuri demokarasi byahurije hamwe abagize imitwe yombi y'inteko n'izindi nzego. Ibiganiro byabaye hifashishijwe ikoranabuhanga ry'iyakure. Perezida wa Sena Dr. Augustin Yamuremye wabitangije ku mugaragaro yagaragaje ko kubahiriza amahame ya demokarasi bigomba gukomeza no mu bihe bigoye nk'ibi. Turizihiza umunsi mpuzamahanga wa demokarasi, u Rwanda ndetse n'isi yose bihanganye n'icyorezo cya COVID-19. Iki cyorezo cyagize ingaruka nyinshi, haba ku buzima bw'abatuye isi ndetse no ku bukungu bw'ibihugu. Birakwiye rero ko ku munsi nk'uyu hongera kuzirikanwa ko amahame ya demokarasi agomba kubahirizwa mu bihe byose ndetse n'igihe ibihugu bihuye n'ingorane. Turishimira ko muri ibi bihe by'icyorezo cya COVID-19 u Rwanda rwakomeje kubahiriza amahame ya demokarasi nk'uko byagiye bigaragazwa na raporo zitandukanye. Urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB ruvuga ko ihame ry'ingenzi u Rwanda rwahisemo muri demokarasi ari ugushyira umuturage ku isonga, kandi iyo demokarasi ikaba nta n'umwe igomba gusiga inyuma. Uru rwego rushimangira ko ari nayo mpamvu mu isaranganywa ry'inkingo za COVID-19 hitawe ku byiciro byose, kuva ku bakuze, urubyiruko, kimwe n'imfungwa n'abagororwa. Ibintu byanazamuye amarangamutima ya bamwe mu bakingiwe ku ikubitiro. Ni igiciro rero kubona duhawe inkingo nk'aha ngaha, turi abantu bagonganye n'amategeko, kandi tuzi ko hanze nta ziraboneka, no muri Afurika ibihugu bikeya ari byo byonyine bizifite. Bivuze ko dufite agaciro, Leta iha agaciro abaturage bayo, ntibagirwe n'abari mu magereza, kuko abantu benshi bajya bakeka ko bari mu magereza baciwe, ariko byongeye kutugaragariza ko turi ku mutima wa Leta iratuzirikana. Umva, nabayeho ndi mutoya, hari ibyiza nagiye mbona, hari ibindi nagiye mbona, ariko ibi byo birenze urugero. Kubona batekereje ku rubyiruko ni ikintu cyankoza hano. Ni ikintu gikomeye cyane, ubona ko Leta izirikana cyane urubyiruko, yitaye ku mbaraga z'igihugu, ku bana bakiri bato mu gihugu. Numvaga nyine bari kubanza abantu bakuru, nyine twumva urubyiruko tutazagerwaho nyine, ariko nyine turishimira ko Leta nayo yatuzirikanye natwe tukaba tugezweho.
Kugeza ubu mu Rwanda icyorezo cya COVID-19 kimaze guhitana abasaga 100,000. Icyakora umukuru w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB Dr. Yusta Kaitesi avuga ko leta yagerageje gukora ibishoboka byose ngo irinde abaturage bayo himakazwa ihame rya demokarasi ishyira umuturage ku isonga. Igihe buriya abanyarwanda bajyaga muri lockdown byari ugushyira umuturage ku isonga, ari uburyo bwo kumurinda kurwara cyangwa kugira icyamuhungabanya. Igihe abanyarwanda n'inzego za leta zahuzaga ibyo zifite kugira ngo zishobore kwita ku batishoboye turi muri lockdown, bwari uburyo bwo kwita ku muturage no kumushyira ku isonga. N'igihe mu rwego rwa ekonomi hashyizweho ikigega, bwari uburyo bwo gukora bwa ryaterambere ridaheza nk'uburyo bwo gushyira umuturage ku isonga ariko nk'uburyo bwa demokarasi nanone. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney nawe avuga ko uburyo abanyarwanda bitwaye muri ibi bihe by'icyorezo cya COVID-19 ari indorerwamo y'icyizere bafitiye ubuyobozi kuko ari nabo babwitorera. Ku isi yose ya Rurema abanyarwanda nibo bagaragaje kubaha ibyemezo by'inzego z'ubuyobozi ariko byasabye imbaraga z'ubukangurambaga, ntabwo byigeze bisaba imbaraga z'umurengera za zindi wenda bakoresha nka mwagiye mubibona hirya no hino bashyiramo za tiyagazi bashyiramo amasasu bashyiramo mbiri. Biriya mwagiye mubona by'abantu bagiye babirengaho niyo wabishyira mu mubare w'abaturage kubona nk'abantu 10,000,000 muri miliyoni 16 zisaga batubahirije amabwiriza ni igipimo kikwereka urwego rw'imyumvire y'abaturage b'abanyarwanda, ariko ni igipimo kikwereka uburyo abaturage banubaha n'ubuyobozi bwabo, kuko kandi ubuyobozi umuntu wakubera ko amukunze, wakubera ko awufitiye icyizere, wakubera ko azi ko ibyo bariho bategura bimufitiye akamaro. Ikiganiro ku iyubahirizwa ry'amahame ya demokarasi mu Rwanda muri ibi bihe by'icyorezo cya COVID-19 ndetse n'ikindi kuri politiki yo kwegereza abaturage ubuyobozi n'ubushobozi nk'inkingi demokarasi y'u Rwanda yubakiyeho, nibyo byaranze uyu munsi mpuzamahanga wa demokarasi u Rwanda rwizihije kuri uyu wa gatanu, umunsi usanzwe wizihizwa tariki 15 Nzeri. Divin Wayo, Televiziyo Rwanda. Perezida w'urukiko rw'ikirenga Dr. Faustin Ntezilyayo yasabye abacamanza kumenya amategeko agenga umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ndetse no kumenya imikoranire y'urukiko rw'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba n'inkiko zo mu Rwanda mu rwego rwo kwimakaza imiyoborere myiza iyubahirizwa ry'amategeko mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Bienvenue Redemptus. Abacamanza mu nkiko zo mu Rwanda n'izo mu bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba barimo guhugurwa ku mikorere y'urukiko rwa Afurika y'Iburasirazuba, kwimakaza imiyoborere myiza n'iyubahirizwa ry'amategeko mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Bamwe muri abo bacamanza bemeza ko aya mahugurwa ari ingirakamaro mu mikorere n'imikoranire y'inkiko mu Rwanda ndetse no mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Ni ngombwa rero yuko abacamanza baba basobanukiwe neza imikorere y'uru rukiko, tutibagiwe nuko n'uru rukiko ruba rugizwe n'abacamanza bava mu bihugu bigize uyu muryango. Biba rero ari ngombwa yuko nabo bacamanza bamenya amategeko, kuko tushobora kujya kuba umucamanza mu muryango utazi amategeko agenga uwo muryango. Buri rukiko rwaba urwo rukiko zaba n'inkiko zacu zo mu gihugu hano imbere, buri rukiko rufite ububasha. Ni byiza rero ko abacamanza bamenya ubwo bubasha kugira ngo mu guca imanza hatabaho kwitiranya ubwo bubasha, hakaba hacibwa imanza zitari mu bubasha bw'urukiko urimo ugaca imanza ziri mu bubasha bw'urundi rukiko. Perezida w'urukiko rwa Afurika y'Iburasirazuba Kayobera Nestor avuga ko mu rukiko rwa Afurika y'Iburasirazuba hari imanza zituruka mu bihugu binyamuryango, bigaragara ko hakenewe uburyo bwo gufasha abacamanza bo muri ibyo bihugu gukurikiza amategeko no gukora kinyamwuga kugira ngo umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ube umuryango ugendera ku iterambere rigamije uburenganzira bwa muntu. Turafise imanza ziri muri sentare ya buseruko zavuye ngaha z'abanyarwanda, turafise imanza z'abarundi, turafise imanza z'abatanzania, turafise imanza z'abaganda n'iz'abandi banyagihugu bo mu byo bihugu baza batunguruje imanza, ariko baza berekana yuko imanza zaciwe mu bihugu byabo zaciwe zihonyanze amategeko yo mu byo bihugu bica bisigaye ko zahonyanze. Rero n'itegeko ry'umuryango cyo tumare tuvuga kuti intango ya mbere ni uko abacamanza bonyine babanza kutahura amategeko agize uwo muryango, kuko baca imanza nziza cyane cyane kugira ngo umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ubandanye ari umuryango w'iteka, ariko cyane cyane umuryango kandi ubahiriza amategeko kandi ubahiriza agati ya kazi na muntu. Perezida w'urukiko rw'ikirenga Dr. Faustin Ntezilyayo yabwiye abacamanza ko ubutabera bw'u Rwanda bwishimira imikoranire n'urukiko rwa Afurika y'Iburasirazuba mu kubahiriza amahame y'imiyoborere igendera ku mategeko no kubaha uburenganzira bwa muntu mu bihugu binyamuryango. Ariya mategeko akurikizwa no mu Rwanda,
hari gihe rero tujbona ibirego inkiko zishobora kuregerwa ibirego noneho bikaba ngombwa gukoresha nk'amasezerano areba ibihugu bya Afrika y'umuregerazuba n'ayandi mategeko abishingiyeho ariko nanone hakaba n'igihe bagomba kuvuga bati ibi ngibi tugiye twagomba gusuzuma nk'ikirego twashyikirijwe birashoboka yuko ahubwo kigomba gushyikirizwa urukiko rw'umuryango wa Afrika uburasirazuba ibyo rero bagomba kubimenya kugira ngo bamenye nyine uruhare rwabo cyane cyane bigamije kugira ngo dushobore gushyigikira cyane umuryango wa Afrika uburasirazuba kandi n'ubuhahirane hagati y'ibihugu bishobore gukomeza ku banyarwanda muri rusange ni ukumva neza yuko niyo banagize n'ikibazo inkiko zo mu Rwanda zishobora guca imanza zashobora guturuka kuri ibyo bibazo ariko n'urukiko rw'umuryango wa Afrika uburasirazuba narwo rushobora kugira uruhare abacamanza bitabiriye amahugurwa na burukiko rw'ubujurire urukiko rukuru n'urukiko rw'ubucuruzi n'amahugurwa agamije cyane cyane guteza imbere ubushobozi bw'abacamanza n'ubwabunganizi mu mategeko kubijyanye n'ubwisanzure bw'abenegihugu muri Afurika y'Iburasirazuba bigizwemo uruhare n'urukiko rw'Afurika y'Iburasirazuba nk'uko bijyanye n'insanganyamatsiko y'aya mahugurwa Bienvenue dame to see televiziyo Rwanda Kigali Urwego rw'ubugenzacyaha RIB rurasaba urubyiruko kurushaho kwirinda icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge kuko ngo bigaragara ko ari rwo rugaragara cyane muri iki cyaha mu bijyanye cyane cyane no gukoresha ibiyobyabwenge Fiston Felix Habineza Emmanuel Sindayigaya yamaze igihe kitari gito anywa ibiyobyabwenge bitandukanye cyane cyane urumogi Nk'urumogi bawumva meze nk'umuntu uri muri furi kumva hogeza ahantu kumva buri mu ngoma nk'iradiri kuvuga mu gutwi mu mutwi kigenda nanabyina kandi nta radira hafi aho ngaho mu by'ukuri wageze kuri revo idatekereza kubera ibi biyobyabwenge yararwaye amara amezi atatu mu bitaro yaje kujyanwa iwawa arafashwa ubu n'umuyobozi wa koperative urukundo ikora iby'ubudozi agira inama abakinywa ibiyobyabwenge birimo urumogi nk'urwo yanywaga nabyira urubyiruko nuko urumogi nagari rwiza urumogi rukwicira venire yawe ya mbere hazaza urumogi namana bagira nuko barureka n'abarukoresha kuko urumogi ni nko kubona ahaduye ibonye umwanzi uramuhunga bakaruhunga bakarureka nta mumaro warwo naswingizi baho twica ubwonko Ubwiyongere bw'abakoresha ibiyobyabwenge cyane cyane nk'inzoga zitemewe n'urumogi ababyeyi n'urubyiruko bavuga ko bishobora kuba biterwa n'ibintu bitandukanye ndabona cyane ewana hari nabona jmbwiza ukwingabwa ati ibintu muba mwishoramo ntabwo ari byiza kuko mubigezeho nyine byazabicira mu bwonko ahubwo ubona abana aribo bari kugorana rwose ababyeyi nako baba batagize ibiyobyabwenge byica abana iyo wagiye mu biyobyabwenge n'izindi ngeso mbi zindi nazo zigenda ziza famiye umwana avukamo kuba batabasha kumwitaho ku kigereranyo runaka cyamubuza kuza kwisanga muri izo nzira mbi kuba umwana wenda yarakuze ari nk'impfubyi akabura famiye zimufasha akisanga ari umwe mu bana bo ku mihanda kuba noneho waba ibyo byose byujuje ariko ukagira ikigare kibi cyabamwe mu babanjije mu bakubangirije kunyura muri izo nzira Dr. Ati Rukundo inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe akaba umuganga mu bitaro bya Karayis Ndera avuga ko umunsi ku munsi abagirwaho ingaruka n'ibiyobyabwenge babegera bashaka ubuvuzi bagenda biyongera avuga kandi ko guhindura imyitwarire ari kimwe mu bimenyetso abantu bashobora kubona ku muntu unywa ibiyobyabwenge bakamufasha hakiri kare iyo umuntu agitangira ku rugero rutoya hashobora kugaragara impinduka mu myitwarire bari nk'umusore uri mu rugo ababyeyi bakabona atangiye guhinduka atangiye gusubiza ababyeyi uko yishakiye akababwira nabi akarwana iyo birenze agakomeza kunywa ikiyobyabwenge cyaba inzoga cyangwa urumogi birangira yarwaye mu mutwe yagize ikibazo cyo mu mutwe hahandi bikarenga imyitwarire yo mu rugo gusa ariko niba ari n'umunyeshuri ubwo kwiga bikabirarangiye niba ari umukozi ubwo mu kazi ntabwo ashobora gukora akazi
Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruvuga ko urubyiruko ari rwo ruri gufatirwa muri ibi byaha cyane, bityo umuvugizi w'uru rwego Dr. Murangira Bitieri akaba asaba ababyeyi n'urubyiruko gushyira hamwe mu kwirinda ibi byaha kuko ibihano biremereye. RIB ntabwo izihanganira umuntu wese ucuruza urumogi, uruhinga cyangwa n'ibindi biyobyabwenge, ubihinga, ubitunda, ubibika, ugenda abiha abantu. Kuko ubu ingamba zo kubakurikirana zirahari, ndetse dufatanyije n'inzego nyinshi n'abaturage n'ubufatanye bw'abaturage. Tukaba dusaba rero urubyiruko cyane cyane kuko ari cyo cyiciro gifatirwa muri ibi bikorwa ko bagombye kubivamo bakabyirinda. Ishyamba si ryeru, ibihano biraremereye, birababaje kuba ushobora gufatanwa ibiyobyabwenge ubitunda bakagufunga bakaguha igihano cya burundu. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruvuga ko mu myaka ibiri ishize rwafashe abantu 12,492 bakurikiranyweho ibyaha byo gukoresha, gutwara no gukwirakwiza ibiyobyabwenge. Muri bo abagabo akaba ari 10,739, naho abagore akaba ari 1,753. Muri aba bafashwe na RIB kandi abari hagati y'imyaka 18 na 30 bagera ku 6,793, mu gihe abarengeje imyaka 30 ari 5,344. Ibi bivuze ko ikigero cy'imyaka ku bakekwaho ibiyobyabwenge ari urubyiruko ku 57%. RIB kandi ivuga ko imyaka ibiri ishize yafashe urumogi rurenga gato tone enye na litiro za kanyanga zirenga 26,000, ndetse n'ibiro 5 by'ikiyobyabwenge cyo ku rwego ruhambaye cya heroine. Fiston Felix Abineza, i Kigali. N'Abanyangola bari mu Rwanda kuri uyu gatanu bifatanyije n'igihugu cyabo mu kwizihiza umunsi w'intwari yabo. Dr. Antonio Agostino Neto waharaniye ubwigenge bw'igihugu cyabo akaba ari nawe wabaye perezida wa mbere w'iki gihugu. Bosco Kwizera yafatanyije na Eugene Ndayisaba. Ku cyicaro cy'ambasade ya Angola hano i Kigali habereye umuhango wo kwibuka uwo Abanyangola bafata nk'intwari yabo yaharaniye ubwigenge bw'igihugu cyabo. Ambasaderi wa Angola mu Rwanda Eduardo Flameno Baba Lilo avuga ko uyu Dr. Antonio Agostinho Neto ari intwari yabo ikomeye igihugu cyabo cyubakiyeho. Dr. Antonio Agostinho Neto deixou para o povo angolano. Uruhare Dr. Antonio Agostinho Neto yagiriye igihugu cya Angola ni uruhare nagereranywa kuko ari uruhare runini cyane. Yagize uruhare rukomeye mu kurwanya abakoloni bari barishubije igihugu aharanira ubwigenge, arwanya abanzi bari bateye igihugu banyuze ku mipaka inyuranye y'igihugu, kugeza ubwo yageze ku cyo yifuzaga, yanemeraga kugeza ubwo igihugu kibohowe. Abanyangora babona ubwigenge bafite kugeza ubu. No momento em que o país foi invadido por forças estrangeiras. Bamwe mu banyangora bari mu Rwanda bemeza ko hari umurage intwari yabo yabasigiye. Um líder que deixou-nos com muita saudade. Esta data 17. Yari umuyobozi udasanzwe yasize icyuho kinini mu gihugu cyacu kuko yari yitaye ku burezi bw'abana b'abakobwa mu gihugu cyacu. Ni umunsi ukomeye kuri twe nk'abanyangora bose. Yaranzwe no kubanisha abantu bose kuko atifuzaga kubona abantu baryana. Formation das mulheres também. I believe we can go beyond as we can see. Now we are here. It's also ni umurage uzarenga imbibi nk'uko mubibona turi hano. Kandi ni bimwe mu byo yadusigiye kuko nibyo yari afite mu nzozi ze kugira Angola itekanye, bityo bikanakwira umugabane wose. Kandi mu mateka yose twabonye ko yaranzwe n'ubufatanye mu mikorere ye. Ni ibintu yemeraga kandi njye nk'urubyiruko nzakomeza kubishyira imbere. Africanists. So it's something that he believed. So for me as a young generation we have to keep it pushing. Uyu Dr. Antonio Agostinho Neto abanyangora bafata nk'intwari yabo niwe wabaye perezida wa mbere wa Angola ku itariki 11 Gashyantare mu 1975 ubwo iki gihugu cyabonaga ubwigenge. Yayoboye Angola kugeza ku itariki 10 Nzeri mu 1979 yitabye Imana. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Televiziyo Rwanda ukomeje gukurikirana amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Mu gusoza umwiherero wari umaze iminsi itatu ubera i Kigali uhurije hamwe inzego zose zirebwa n'iterambere ndetse n'ikoreshwa ry'indege zitagira abapilote zizwi nka drone, yaba abari mu rwego rw'abikorera, abahanga mu bijyanye n'imicungire ndetse n'imikoreshereze y'izo ndege ndetse n'abandi bafatanyabikorwa yewe n'abakora amategeko. Minisiteri y'ibikorwa remezo yagaragaje ko amategeko yashyizweho yatumye ikirere gikoreshwa neza kuko ngo izo ndege
zihuriramo n'izindi zifite abapilote. Abayobozi b'ibigo bifite aho bihuriye no guteza imbere ikoranabuhanga no gukurikirana imikorere yaryo bo bavuga ko muri uyu mwiherero bahavanye ingamba n'umukoro wo gukorana bya hafi mu gukemura imbogamizi z'ikigaragaramo. Abantu babonye uburyo bashobora gukorana kugira ngo ibibazo bihari bishobore gukemuka. Tukaba rero mu myanzuro y'inama ari uko nyuma yayo tuzakomeza kugirana uburyo bwo guhanahana amakuru ku birimo gukorwa kugira ngo dushobore guhuza ibyo bikorwa. Ikigo cyacu gikoresha serivisi ziri mu isanzure cyane cyane za satelite. Twebwe rero kubera ko ikirere aho gitangirira mu kirere gisanzwe aho indege ishobora kunyura zikagera aho indege aho isatelite zinyura zikorera. So twebwe turafatanya na Rwanda Civil Aviation kugira ngo tunoze space yose nko kwingana yaba ari space ya aviation na space ya satellite. No Minisitiri w'ibikorwa remezo w'u Rwanda Ambassadeur Claver Gatete yemeza ko drone zatangiye gukoreshwa no mu bindi bikorwa bitandukanye bifitiye akamaro abaturage ko kandi Leta ishyigikiye ibyo bikorwa byo guteza imbere ikoreshwa ryazo hashyirwaho ibikorwa remezo by'ingenzi bikenewe ndetse no kunoza amategeko azigenga. Ubu zirakoreshwa ku buryo abantu benshi bamaze kuzimenyera kandi zirihuta kandi bigatuma noneho zongera ingufu ku buryo twajyaga dukora. Rero ni ukuvuga ngo akamaro kayo kamaze kugaragara. Leta ishyigikiye iki gikorwa rwose mu buryo bw'umwihariko kugira ngo turebe ko yafasha ibikorwa byacu by'iterambere. Kandi ibikorwa by'iterambere biradufasha kugira ngo bizamure ubuzima bw'Abanyarwanda n'imibereho yabo. Ahangare niyo mpamvu tuvuga yuko twebwe dushyiraho ibikorwa remezo bizifasha cyane cyane nk'izi ngizi ngira ngo hariya muri Huye hari ibikorwa twenda gushyiraho bifasha kugira ngo noneho tugende na center habeho n'ubushakashatsi. Turebe n'uburyo bwinshi butandukanye uko zakorerwa hano mu Rwanda n'ukuntu twafatanya n'abaturanyi bacu kugira ngo iyi technology ishobore kuba yakoreshwa mu buryo butandukanye bw'ubufatanye n'ibihugu duturanye. Ahangaha rero icyo twavuga gusa ku Banyarwanda ngira ngo ubutumwa nabaha ni ukubyitabira ni no kureba ko bibafitiye akamaro nabo bakabyitabira ahubwo na services zazo bakanazisaba kandi bakazihabwa. Tongere twahikaze muri aya makuru. Bamwe mu bagore bakora imirimo itandukanye baravuga ko urubuga bahawe rwo kugira uruhare mu miyoborere rwatumye bashobora kugira uruhare mu iterambere ry'imiryango yabo ndetse n'igihugu muri rusange. Ibi barabivuga mu gihe hateganyijwe amatora y'inzego z'ibanze ateganyijwe mu kwezi gutaha, ni ukuvuga ukwezi kwa cumi. Reka tubibaze Kwizera John Patrick. Dusigaye tuyobora twajya imbere y'inteko. Nyirajyambere Rachel ni umwe mu bagore bakora ubucuruzi bw'imboga n'imbuto mu isoko ryo mu Murenge wa Remera, Akarere ka Gasabo. Yishimiye ko afatanije n'umugabo we agira uruhare mu iterambere ry'umuryango. Turagenda wenda tukabyukana nijoro nk'ubu nabyutse nka saa kumi n'imwe, saa kumi gutyo, njya gushaka imari, wenda njya gushaka iyi myembe n'amawotameloni. Ndagenda wenda umutware wanjye yamperekeje asubira mu rugo kubera ko isaha yo kujya ku kazi itari yagera. Ndagenda ndarangura ariko nyine niyo nacuruje nta kibazo tuba dufite mu rugo. Umugabo yarakoreraga ukwezi nategerezaga twadufaranga azanye ku kwezi, ariko nk'ubu ngubu iyo naje nkacuruza ntabwo nabura amafaranga. Mvuga ati wenda kwa kwezi ntikuragira ndagura iki, njyewe ubwanjye ndakigura kwa kwezi kwaza kwagera bikamfasha mu irya terambere rindi riri imbere nko kurira abana amashuri, wenda kwishyura inzu, ariko ibindi bibazo byo mu rugo nabikemuye. Abacururiza muri iri soko rito ririmo abahoze mu bucuruzi bw'akajagari biganjemo abagore bavuga ko imiyoborere myiza ariyo yatumye umugore aharanira kwihesha agaciro mu byo akora byose. Umugore mu iterambere ryo hambere ntaho yabaga ashingiye, yabaga abenshi barapfukiranwaga nta gusohoka mu rugo ntaki, ariko iterambere ry'umugore, umugore ashobora gutunga umuryango, umugore ashobora gutuma umwana yiga, umugore ashobora gutuma ntaki umuntu atageraho. Iterambere ry'umugore kugeza ubu turashimira ubuyobozi bwiza, turashimira Perezida wa Repubulika kuba hari icyo yatugejejeho, banadutekerereje izi nteko zikuva mu nzego zo hasi kugera hejuru, ubu umugore afite ijambo. Tuyishimira Sumuta ni umwe mu bayobozi b'inama y'igihugu y'abagore mu murenge wa Kimihurura, avuga ko kuba umugore yarahawe umwanya mu gutanga ibitekerezo no mu miyoborere ari kimwe mu byatumye batinyuka bagatangira gukora imirimo itandukanye. Ibyo byose bituruka ku miyoborere myiza dukesha umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, kuko yaradutinyuye
yatwubatsemo icyizere, yaduhaye yatumye tugira imyumvire itandukanye niyo twari dufite mbere, kuko kera kugira ngo umugore ajye muri mu bucuruzi, ajye mu bikorwa biteza imbere, yurire indege, ntabwo byabagaho. Dufite intego zo gutegura neza amatora, kandi dufite n'intego zo kwiziyamamaza ku byiciro byose biteganywa n'amategeko bizatorwa. Twifitiye icyizere, byose turabishoboye. Ku rwego rw'Akarere ka Gasabo, inama y'igihugu y'abagore yateranye kuri uyu wa gatanu, hagamijwe kurebera hamwe ibyagezweho n'imbogamizi zihari n'uburyo bwo kuzikemura. Zimwe mu mbogamizi zigaragazwa nk'izikibangamiye imibereho myiza zirimo kuba hari abana bagihohoterwa, isuku itaranoga mu bice bimwe na bimwe n'ibindi. Gusa gushikariza umugore kuzagira uruhare mu migendekere myiza y'amatora biri ku isonga mu nama y'igihugu y'abagore mu Karere ka Gasabo, nk'uko Kamashazi Dona, Perezida w'inama y'igihugu y'abagore mu Karere ka Gasabo, abivuga. N'imbogamizi ziri mu muryango nyarwanda, kandi uruhare rwacu nk'abagore, nk'abamutima w'urugo, twumva yuko biratureba, ariko bikatureba hamwe na bagenzi bacu b'abagabo n'abasaza bacu, kubera ko mu muryango twese duhuriyemo. Uruhare rwacu rero icya mbere ni ukurinda umuryango turimo, bana bacu tubyara, noneho tukongera tukigira imbere, tukarinda abo dushinzwe mu midugudu, tukagira inama ababyeyi, tukagira inama ndetse n'ababahohotera, ariko noneho tukaba twashobora no guhamagara izindi nzego aho biba byarenze imbaraga zacu, kugira ngo icyo kibazo kigende gishakirwa igisubizo. Mu Karere ka Gasabo, 40% by'abayobozi mu nzego z'ibanze ni abagore. Umubare inama y'igihugu y'abagore muri aka karere ivuga ko abagore bagomba guharanira ko uzamuka. Inama y'abaminisitiri yabaye ku itariki ya mbere Nzeri 2021 yemeje ko amatora y'inzego z'ibanze n'ibyiciro byihariye yakorwa, akazatorwamo abayobozi bagera ku 10,000. Manda y'abo bayobozi y'imyaka 5 yatangiye muri 2016 yagombaga kurangira tariki ya 28 Ukuboza 2020, kugira ngo bategure amatora yagombaga kuba muri Mutarama na Gashyantare 2021, ariko kubera icyorezo cya COVID-19 arasubikwa. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, I Kigali. Naho kuri uyu wa gatanu, muri gereza ya Ngoma hatashywe ibikorwa remezo birimo ndetse n'irerero byubatswe ku bufatanye na DR Foundation. Reka tubibaze uwitonze Providence Shadia. Ibikorwa remezo byatashywe byubatswe muri gereza ya Ngoma, abagororwa bavuga ko byabonetse bikenewe kuko bizatuma abana babo bagira uburere nk'ubw'umwana uri hanze, naho abakuru biga amasomo atandukanye bikazabafasha mu gihe bazaba bashoje ibihano byabo. Ni igikorwa cyiza nk'u Rwanda rwatekereje, kuko umwana abasha kwiyumva mu Bunyarwanda no kuba yabasha kubona ibyo atabona hano mu kigo aho dufungiranye hano. Kuko nk'iyo binjiye ubaza batubwira nk'utuntu twiza abarimu babigishije, ugasanga nta kibazo gihari. Kandi tukaba dushima na Leta y'u Rwanda kuba yarabashije kudutekereza nk'abamama bafite abana barererwa muri Ngoma hano nyine muri prison y'abamama. Aya mashuri yaba njyewe na bagenzi banjye aradufasha ibintu byinshi bitandukanye. Nk'ubu bamwe twajyaga mu biyobyabwenge, mu rugomo ndetse no mu bindi byaha bitandukanye, ariko ubwo twize imyuka itandukanye hano muri gereza, iyo myuga izadufasha mu buzima bwo hanze. Niba ari ubwubatsi, tuzasohoka tujya ku mashantiye, tugire imbaraga zo gukorana umwete ndetse duteze n'igihugu imbere. Umuyobozi w'umuryango DD Foundation uharanira agaciro k'imfungwa n'abagororwa, Odeta Mukansoro, avuga ko nk'umuryango ushimishwa no kugira icyo ufasha abagororwa, bishimira ko ibikorwa bizagira impinduka nziza ku bagororwa bagororerwa muri gereza ya Ngoma. Icyo twatashye rero uyu munsi ni ICD, irerero ry'abana batoya. Hano hari abana baba barazanye na ba nyina igihe baje kurangiza ibihano. Uwo mwana rero nawe aba afite uburenganzira, kuko si n'imfungwa, afite uburenganzira bwo kubaho nk'abandi bana bari hanze, kugira aho akinira, kugira aho yigira. Harimo rero irerero n'ibigendanye naryo, kuko baza mu gitondo bakahirirwa, bagataha nimugoroba bajya kuryamana na ba nyina. Hari ikindi gice nanone kuri uriya ruhande rwo hirya twatashye, kirimo nacyo ibice nagira bibiri. Harimo igice cy'isomero aho bigira gusoma no kwandika no kubara, hakaba n'ikindi gice nanone bigiramo imyuga itandukanye.
Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa mu Rwanda Senior Superintendent Peri Gakwaya Uwera avuga ko abana barererwa hano bazishimira kubabona bafite ibyo bakeneye byose bizafasha abana kuzakura hari icyo bamarira igihugu. Nkatwe nk'abacungagereza icyo bizatumarira nka Rwanda Correction Service nuko bidufasha mu kugorora aba bana bagahabwa uburere nk'abana b'abanyarwanda muri rusange, ntibajye kubara na ba nyina, barabona abantu bafite imico itandukanye. Kwiriranwa na ba nyina rero rimwe na rimwe bahigira n'imico itari ngombwa, ariko iyo bari aha biga biradufasha bagakura ari abana bafite uburere nk'ubw'abandi bana bari hanze, ndetse bakaba abana babereye igihugu. Ibikorwa byatashwe byahise bikikirizwa gereza ya Ngoma biva mu maboko y'umuterankunga Fondation Dide, bishyirwa mu maboko y'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa mu Rwanda. Byose hamwe bikaba bifite agaciro k'amafaranga asaga miliyoni 139 y'u Rwanda. Naho abana bazifashisha irerero barimo abana 73 bazanwe n'ababyeyi babo, ndetse abandi 23 bavukira muri iyi gereza ya Ngoma. Uwitonze Providence Shadia mu karere ka Ngoma. Mu izina rya ekipe yose yafashe kubageza aya makuru turabashimiye, tubifurije kugira ibihe byiza, tubifurije gutangira weekend neza, ariko mukomeze kwirinda icyorezo cya COVID-19 mubahiriza amabwiriza yose yo kwirinda iki cyorezo. Nyindi Gloria, mukamabano, Imana ibarinde.